Itangazo, itangazo! Ngiye kubabwira imyaka ibaho mu buzima. Abantu benshi bakunda guhakana ngo nta mwaka ubaho. Kuvuka ugasanga iwanyu baroga, N'umwaku. Kuvuka ugasanga iwanyu ari abajura, N'umwaku. Kuvuka ugasanga nka papa wari umusambanyi, N'umwaku. Kuvuka ugasanga nka mama wari umusambanyi, N'umwaku. Kuvuka ugasanga umubyeyi wawe afite akazi cyane cyane nk'umufundi, umukanishi, umuyede, bakayajyana mu ndaya, N'umwaku. Kuvuka ugasanga umubyeyi wawe afite akazi, akajya kwinywera urwagwa, akibagirwa ababyeyi mu muryango, akibagirwa abana, N'umwaku. Kuvuka ugasanga iwanyu ari abasinzi. N'umwaku. Iyo ngiyo ni imyaku yabayeho mu buzima. Mwandira like, unkorere subscribe, unasharinge, unyandikire comment, umbwire. Mu kanya ndaje nkubwire n'indi myaku yose ibaho mu buzima. Umva, ngiye kukubwira imyaku yose ibaho mu buzima. Twagiye. Kuvuka ugasanga iwanyu baroga, N'umwaku. Kuvuka ugasanga iwanyu bose ari abasambanyi, N'umwaku. Cyangwa se papa wari umusambanyi, N'umwaku. Mama wawe akaba ari umusambanyi, N'umwaku. Kuvuka ukaba wasanga iwanyu biba. N'umwaku. Itangazo, ngiye kubabwira uburyo imyaka ibaho. Umwaka wa mbere mu buzima. Zana hano.